Jya urwo ngukunda si inzozi, si amakabyankuru n'impamo, uko bukeye n'uko bwije ruramparagata mu mara, shaho nkumva nasara, ibi nkubwira ni ukuri, nibyo ndagukunda nta mpaka, byumva uku nguku ubyiteho, umparire inganzo n'impamo, maze ndigukunde byimbitse, kandi nduguhate nta mbebya, jya nzarugukwiza bizira iyanga nubishima uzanshima nushirika ubutunyihe wese, kandi nungira uzankomeze ntuzandekure, ndabizi wambura warwara ubworo bw'urwanjye. Gusa niwe rukundo rwatashye umutima wanjye bitagombye izindi nyandiko, uw'amarangamutima yanzuye bitagombye abacamanza, ni ukuri wanyumva wangangahura kuko kumvura ubu si uburwayi uko ngutekereje nza nukubiswe n'inkuba umutima ugatera nk'uwinginga, ugatatanya izo mu gituza. Ngwino se rukundo nkurerembe, nguyu w'Imana yahaye ubutore, nguyu w'Imana yahaye ubumanzi, ijya kumurema yari yarayimurota, ijya kumurema yamutatse imutanaga, ijya kumurema yamutana zinoza, yarazikabije inzozi nziza, umubyeyi nyina wamuhetse, yamuduhaye itetangiriye itama, turamure bakadutone, yehe nguyu w'Imana yahaye ubutore. Yemwe bana bari ku Kirehe, ngarayibambe icyo nimuhundebe, munyitegereze, ngarayibambe icyo nimunyobore, ngenda bayoboza, ngarayiba bihengwe inzira nziza igana amataba, ngarayibambe. Ya bene rubangukana bigwi mwebwe dusangira isano kandi abadusangira amaraso adasaza, abadusangira kumbe imwe ntiducurane. Ni MC Rubangukana bigwanye n'ubundi nk'ibisanzwe, mukomeze mukore like, mukore share ndetse na comment, subscribe zo ni imbere cyane kuri YouTube, ibiganiro byinshi tukabikugezaho. Nkwibutsa ko tugufitiye abatahira MC, tugufitiye itorero bande, tugufitiye kandi abakameramani ndetse n'ibindi byinshi cyane ushobora gukenera kwa MC Rubangukana bigwi. Amahoro cyane. Yes, abantu mwajyaga mwibaza muti ese intebe ya kinyarwanda bayikora gute ubundi? Ndagira ngo ubanze witegereze neza, iyi ni intebe ikoze mu buryo twakwita ahagana hejuru nk'ubwato. Iyo urebye ahangaha, iki ni igice bicaramo, ahangaha ndetse hagati, nk'uko muri kubibona neza, iki ni igice nanone twavuga nk'uruteranyirizo rwaryo, nanone icyo twakwita nk'intebe yayo nayo iba irambije. Ngira ngo murimo murabibona ko nayo imeze nk'aho bicara ahagana hejuru. Ibyo mwigize se ubundi nzabibereka ngo pa. Mama data, mama we wakabaho we, ngwino nkwihoreze nyabusa, wishirira agahinda, amasahu uko atembera n'amadakika akazunguruka, ni ku mutima ugutekereza, unatera intambwe intege zikagwa, mama she mama mama. Wabanyuramo mu ncamake runonko ukuntu utekwa, mbega bakorere mu ncamake rwose reka nze nyibokereze ubundi runonko. Urabona hari abana bari za Mozambique. Egeza hino kamera. Egeza hino kamera. Hari abana bari Mozambique. Yego. Turukiya, bari mu Buhinde, muri Amerika, mu Burundi, babimenye. Babimenye. Bajye bashyiramo akajumba bagatamirisha. Ni ukuvuga ngo rero barabanza bagacukura umwobo, bawucukura nka gutya. Ukaba ari umwobo nyine umeze gutya ku buryo wacengezamo ibijumba. Bagafata ibinonko. Bakagera gutya bakajya bubaka nk'inzu. Gutya uko. Yego ndabibona bakanasakara. Bakajya gutya bagasakara. Aha ngaha rero ubona aha niho bacanaga. Bagashyiramo inkwi baraharuza, ariko egeza hino gake bereke. Bagashidika rwose. Bagashyiramo inkwi aha ngaha. Baraharuza. Baraharuza. Ubundi bagacana, ubundi bakazana yamara gusa umukara. Angamira umukundwa. Aho. Ahubwo rero utakojeje mu muryango, iyo avuka ni mama w'impundu. Amashyi menshi iwacu we. Iyo agiye ntizivuga urwunge. Nshuti imiryango mumuha amashyi menshi. Ahubwo Ni.